reka ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahima guturika ko ubana twumunsi kumunsi horereye hose wabone mu gihugu cy'uwa cyasuri hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza none reka tuguhikaze muri inkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemera turebere hamwe izi breaking news ni inkuru y'incamugongo ni inkuru yumvikanye mu karere ka Gakenke aho imodoka ya meya wa Rulindo yagonze igare wari utwaye iri gare akaba yahise ahasiga ubuzima ni inkuru yakomeje rero kugenda igarukwa mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye natwe twaba tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru tugido nido azuru rupfu rw'uyu umunyonzi cyangwa se rw'uyu mugabo rutwaye igare dore ko yahise ahasiga ubuzima ndetse tube twanakubwira icyaba cyateye iyi mpanuka icyo tugusaba rero ni ukuzitega amatwi ukagera ku musozo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibyo aya makuru akomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Gakenke aho meya wa Rulindo agonze umunyegare agahita ahasiga ubuzima muri wowe ushobora kuba uhise wibaza uti se ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke bwo bwaba gutangaza iki kuri iyi mpanuka yaje gukorwa na meya wa Rulindo muri kano karere ka Gakenke ese polisi ishami ryo mu muhanda ryo bari tangaza iki kuri iyi mpanuka yabaje kuba yabira hano muri kano karere ka Gakenke rero byose ukaba uri buze kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none icyo tugusaba ni ukudutega amatundu ukagera ku musozi w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa byose mbere y'uko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka twisabire ukanda kuri sabone cyangwa subscribe ntibagirwe no kanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu nituye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu ba mbere amakuru yacu ugiye akurikirana gatanu kuri gatanu kurashia cyangwa se paritaje y'amakuru yasanga izi nshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe gukora like kugira se no muri comment uwasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye kwigezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane kuko twemeje ko uzajya tugezaho update z'amakuru yose bavuga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'avuga hanze y'igihugu cy'u Rwanda akaba ariho bavuga kandi tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane nkwaika nkuko byakomeje kugenda bigarukwaho cyane n'abatari bakeya ni impanuka ije gukorwa na meya w'akarere ka Rulindo aho iyi mpanuka ayikoreye mu karere ka Gakenke ndetse bikaba binavugwa ko agonze umunyonzi agahita ahasiga ubuzima nkuko byakomeje kugenda bigarukaho rero mu karere ka Gakenke imodoka ya meya wa Rulindo igonze igare waruritwaye ahita ahasiga ubuzima ni mu karere ka Gakenke rero bibereye mu murenge wa Gashenyi mu kagari ka Cyanika umudugudu wa Ruhore amakuru agarukwaho akaba avuga ko byabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa 22 Kamena umwaka wa 2024 ku isaha ya saa 11 n'igice akaba ari habereye iyi mpanuka bivugwa ko yaguyemo umuntu wari utwaye iri gare benshi bakimara kumva iby'aya makuru abara aho hafi rero bakaba bahise bakora ubutabazi bw'ibanze bakaza gutabara ariko bakihagera basanze uwarutwaye iri gare yamaze gushiramo umwuka abari baje gutabara bakaba baheze mu giharero batewe urujijo n'icyaba cyateye iyi mpanuka dore ko bigaragara ko ari impanuka yari ikomeye cyane iyi mpanuka ikaba ari imodoka ifite plaque RAF 300A yari itwaye meya wa karere ka Rulindo itwawe na Himbazwe Olivier akaba yavaga mu karere ka Musanze yerekeza mu karere ka Rulindo ariko yaje kugera hano muri kano karere ka Gakenke rero birangira igonze iri gare wari uritwaye ahita ahasiga ubuzima nkuko rero byakomeje kugenda abigaruka ngo yagonganye n'igare ryavaga mu murenge w'abase wo mu karere ka Rulindo yerekeza mu Cyanika muri kano karere ka Gakenke nibwo rero ngo baje guhita bakubitana baragongana iyi mpanuka rero ikaba yaje kuba mu buryo butunguranye dore ko byabaye mu masaha y'umugoroba benshi rero bakaba bakomeje kwibaza niba ari uyu munyegare wari uri mu makosa cyangwa se niba ari uyu wari utwaye iyi modoka
imodoka ya meya ariwe waba yaje kuba yakora amakosa. Iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Benshi bakaba bacitse igikuba cyane cyane abatuye hafi ngaho iyi mpanuka yabereye. Hakizimana Jire w'imyaka 18 y'amavuko niwe wari utwaye igare, yaratwaye Tubushimane Viateur witabye Imana nyuma yuko yari yagejejwe kwa muganga, ariko kigezwa kwa muganga biranga biba iby'ubusa, dore ko yari yamaze kunegekara nibwo rero yaje guhita ahasiga ubuzima. Amakuru akabavuga ko rero uyu waje kwitaba Imana ataguye aho ngaho impanuka yabereye, ahubwo yaguye kwa muganga akimara kugezwa kwa muganga. Icyateye iyi mpanuka bivugwa ko byatewe n'imodoka nyinshi zanyuranagamo. Wari utwaye iri gare rero nibwo ngo yaje kunyura kuri mugenzi we bimuviramo kugongana n'imodoka, aribwo uyu yaratwaye yahise ahasiga ubuzima. Birumvikana ko rero uyu warutwaye igare ari we uri mu makosa mu muhanda. Umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SP Emmanuel Kayigi yatangarije Bwiza Dukesha iyi nkuru ko iyi mpanuka yatewe n'uwarutwaye igare washatse kunyura kuri mugenzi we agahita gongana n'imodoka, bikarangira rero uyu yaratwaye asize ubuzima, dore ko yaje kugwa kwa muganga. Yagize ati umunyonzi yageze hari impanuka yabereye adepasa igare ajya mu gisate cy'undi muhanda asangayo indi modoka, tuvuga rero ko ikinyabiziga cyagonze ikindi iyo cyagisanze mu muhanda wacyo cyangwa se cyagisanze mu mukono wacyo. SP Kayigi Emmanuel yaboneyeho no kubwira abakoresha umuhanda bose ko ibi bihe byo kwiyamamaza kampeni bagomba gukomeza kubahiriza amategeko y'umuhanda yose uko ateganywa n'amategeko. Yagize ati abantu baributswa ko bagomba kwitwararika, ntabwo uzakora amakosa azareka guhanwa mu gihe cyose. Abantu bari muri kampeni bagomba no kubungabunga umutekano wabo wo mu muhanda ndetse n'undi wose. Icya mbere n'ubuzima. Uyu akaba ariko rero yakomeje kugenda agira inama abakoresha umuhanda. Yasoje yibutsa abakoresha umuhanda muri bihe bya kampeni yo kwiyamamaza ko batagomba cyangwa se batemerewe kwiruka ngo barenze umuvuduko, gutendeka ndetse n'ibindi cyangwa se n'andi makosa yo mu muhanda. Guhunga rero amakuru yakomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Gakenya, aho meya w'akarere ka Rulindo yaje kugongera umunyegare muri kano karere ka Gakenya ndetse akaba yahise anahasiga ubuzima. Niba rubwa mbere rubanye natwe reka twisabire ukanda kuri sabone cyangwa subscribe niyo mugihe ukanda kunsogera kugira ngo amakuru yacu ugiye abona gatanu kuri gatatu tujye dushyira amakuru notification ugiye uzibona uri mu bambere inkuru zacu ugiye uzikurikirana gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se partage ya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe mu kindi wibagirwe uko like ugiye hasi no muri comment wa wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byizo bishimiritse n'ibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tugeza amakuru acu kumburanwe ubuhanga amakuru acu kumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wagoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru. Guru Naka Agaruka.